Gacaca, mbabarira, ni ukuri, mbabarira, mbabarira. Ntubabarire Inama zawe iki? nkeneye rwose, urumva nta mahoro. Ariko ushyira mu gaciro rwose nawe. Amahoro. Ucururuke bazubake. Gusenya urabona ari wo muti koko? Ninjye usenya se cyangwa n'icyarukweto usenya? Eh? Mbwira. Se nkubwire ngo Mbwira, Caca. Numva rero ngo abagabo ngo muba mwungurana ngo amatekerezo mu tubari. None se? Ubu se wamumariye iki? Bazubake, ariko uzi ko usa kubera umujinya. Cisha make rwose wumve ibyo nkubwira, kandi urasanga ntakuroha. Ejo si wowe wambwiraga ko wababajwe n'amagambo yakuvugwagaho ngo urakazanura? Ngo iki? Ibyo se kandi bije bite? None niba waranze se ko bakuvugaho ubusambanyi, uwo mwashakanye abukoze, wabyihanganira? Mbwira, Caca, wabyihanganira? Ngaho re cyarukweto se, kandi iyo ngeso yayadukanye ryari? Ererererere, yadukanye ryari? Ariko kuki urimo ugahuha, Caca? Aho nduma ngahuha se ni hehe? Jyewe cacana jyewe? Si wowe wanyibwiriye yuko wafatiye cyarukweto mu muringoti ari kumwe n'umugore amanywa ava? Ntabwo ari wowe wabimbwiye? None uranseka. Yewe. Isekere. Ndagusetse rwose, yewe bazubake. Ni ukuri akoze. Niba ari uwo nasanze bari kumwe, ntazagutwara umugabo, humura. Ni ukuvuze. Rwose. Caca, ni ukuvuze. Ubwo ntimubifatanyije ingeso mbi koko, Caca? Uransekeje rwose. Nanjye ngo nari ndose uwo nganyira. Yewe, agacuma bucuma koko, cyarukwe, birantangaje cyane koko. Icyakora wasetse bimara nyiraryo, bazubake. N'ubu ndacyaseka ndetse. Aho wageze urakara niho ibitwenge byagarukiye. Nta n'igihe ntazaseka. Ahubwo njye nari narishyizemo ko ari umugore wantwaye umugabo akamuhaza inzaratsi kugeza ubwo bajyana no mu miringoti, naho kubi ni agacuma. Wakumva uvuga ngo mpumura nabi n'ukuntu wari wamvuye, noneho wemeye guharikwa rero. Mukeba wanjye ari agacuma, nta kibazo kaya ko rwose, nta kibazo kanteye ko nta nakimura mu rugo se. Reka ndagukunda ku buryo ntaguca inyuma nuko utabyumva. Icyakora cyarukweto rata, iyo nsanga ibyo natekerezaga byarabayeho, aha nako simbizi, simbizi nako. Ntiwemeye mukeba ku mugaragaro, noneho nzajya ngusoma areba, nawe musoma ureba, uzafuha n'akazi. Niba ari ureba nakubwira iki nuko. Uzafuha nyine. Rwose se cyarukweto. Karame kogoza nomero ya mbere. Oya, nomero ya mbere iwawe ni agacuma, reka kumbeshya. Reka kabana nomero ya mbere. None se ko ugarukira ku mutima, ko kakarenga kakamanuka kakagera no mu nda, urumva kabuzwa n'iki? Ahubwo nanabivuze ndagashaka. Icyaka kirakwishe. Ariko mana yanjye, icyo nendaga kuvuga, kutari wambwiye ko ngo nasebeje cacana ngo arakazanurara? Reka arabimbwiye ndabyibagirwa, nacyo nkundira inzoga. Nuko itama agaciro abiyungurura neza, hagasigara ibitekerezo by'abagabo. Yaramvuze umwe rero duhuye. Iyo yibeshya ngo agukore se? Icyakora nubwo twahuriye mu nzira akancunaguza, nibura nyuma yangiriye inama mbuza gusenya wa. Karya ibishyimbo bigeretseho imbwija rero, sinari kukubura nkabaho ne koko? Nge ariko noneho si utugambo ufite yewe. Utugambo gusa se ko n'ibikorwa bikurikiraho? Reka yewe. Eh, Ubwo se uravuga bikorwa ki? Nemeye koga kandi ukansirita. Ntibishoboka. Nuko nyine izuba riva nkaza guhita nitaragaza, nawe ubundi aya mazi sinari kuyakira rwose. Ubwo mana. Konje. Aha, yego ko ba cyarukwe, e uzi ko uruyuki rukuriye urubore rutawe kugera ku mubiri? Dore ni ukuri ni imikarago. Mbega imbyiro we! Ahubwo ndahava nanjye intoki, uzi ko ndimo kubabara intoki? Nawe uranyishe. Bireguka, byeguka, byeguka, yababa data we! Ubu se wajya guhumeka w'akanyagote uti wagaco baba cyane. Ariko harya wagarukiye mu wa kangahe? Eh? Niba wagarukiye mu wa kangahe? Kubera iki? Ni ukuri ndababara intoki ndani. None se mwarimu Ni yakwigishije ko imihiriko pe. bahumekera hehe? Ahumekera hehe? Hehe handi hatari mu mazuru, wenda no mu kanwa? Reka umubiri wose urahumeka, cyarukweto we. Usigaje kumbwira ko uhumekera mu kwaha nk'umuserebanya rero. Yorororo. Si ubwo ngubwo urareba ibintu bikuvaho, byarukwe. Ibigize ko ari wowe ugomba kuba waje kunsirita umaze koza inkono. Ahubwo aya mazi Hano koga intoki. Aya mazi ntabwo aguhaye. Uranshyiraho imbyiro z'inkono ngo Akwiye ingunguru ni ukuri. Ariko se gira vuba, imbeho iranyishe. Abantu boga burya. None se cyarukwe aba ari byo nimwe mwagowe mutoga wakanyagwa, muzi ibyiza ariko byo koga uba wibujije. Do do, gira utya, zamura ukuboko. Yego mwana wabuze. Aha, oya, nurangiza kunyoza nanjye ureke ngo utsiritse ndebe ibikuvaho. Yewe, ahubwo nabaye umupfu Yangwa utsitira muri ka karima k'ubutunguru bwanjye, byari ifumbire wenda kari kurumbuka. Ni ukuri mba nambuye data. Zamura amaha nkwereke do. Dore dore. Zamura. Yego mwabashize. Ubuse nawe Ubu urashyira cakwa amazi? Hasi bwo bwabaye umuhondo waka ye baba wowe burezwa n'iki? Nakubwira ko koga buri gihe byadukenesha kubera isabune. Kenyera ishuri uzane n'indi rero ngaho ze. Ntubona ko urufuro rw'isabune noneho rwaretse kuba umukara, rukaba rwari rutangiye kuba igaju? Ubu rero ugiye gucya buhoro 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 nyine, bifata indi sura, bifata indi sura. Maze nurangira reka nkubwire, umbabare ntusubizemo ariya masogisi wakanyagwa, nibura uraruhumetse. Ahubwo noze ndaza kugira imbeho nijoro rero. Biraba ngombwa ko mfumbata. Razubagira. Niki se kandi cyaruka mbuza kwitoza, mbuza kwisinzira? Ndashaka ko duhindura ikiryamo. Iki urashaka kugivura se kandi ko amakoro yawe ari menshi? Ukomeje urarota? Ntabwo ndota yewe. Ngaho uzamuka wibirindure. Yego, tugurane komanda. Nawe uryame hano. Ubwo se ubitekereje ute? Yewe, kuki wowe utumva ibiryo ngiye bikanyibasira? Kubera iki? Ubwirwa n'iki se agiye ko bitangiye? None se ko ntigeze numva wishima? Ngwino ariko, ngwino nawe uryame aha ngaha. Sinshobora gukora amahano ngeyo nyareba cyarukwe, ntibishoboka. Sinjya kujya ku rwuririro uhari, byaba ari ubukunguzi. Ariko ugombe kuba ibiryo byose wabihinduye hano, kuki wowe bitakurya? Cyangwa ni ubwoya bw'ikiringiti buguhanda kubera ko za mbanda Ntabwo ari zawe zose. ikiringiti, kandi hari ikiryo kimwe maze kwimenera ku mubiri cyatumbye kubera kunywa amaraso. Dore n'ikindi kirandumye we. Ngwino nawe ariko bikurye gutya nigera ibyo. Ye baba we, ihangane mu kanya ndajya kureba aho nsaba ka kirorini nshyiremo ntere kuri byose ibyo turyamira byose birahita bipfa. Ntibyazanwaga n'isuku nkeya se, none ukaba watangiye gukemura ikibazo? Kandi ahubwo ngomba kuba nabiryoheye kuva noza ko bitandya agasa umuntu. Urashaka gusubira ku kawe se? Byahita byikuba karindwi.